Ngo kubera ko ari ibintu byabaye kuwa gatandatu, ntabwo turi buze gutinda muri byinshi cyane. Gusa riga icyo abantu bibaza, baribaza bakavuga ngo: ese koko Carlo Ancelotti niwe yagakwiriye kubonwamo nk'ikibazo muri Real Madrid, cyangwa yagakwiriye gushakirwa abakinnyi? Kuko bigaragara ko hari ahantu henshi ikipe yamutereranye, itamuhaye abakinnyi bari kuri level, agakomeza agatwara ibikombe. Ya, mbanze nsuze Samiri yaduha agastatistique keza muri bya bintu. Tujya kuri iyo ngingo. Ati abakinnyi bane ba piramide baracyari muri ino piramide yageze kuri finale ya Champions League, bari muri iyi kipe 2016 ubwo batsindwaga na Zamalek kuri finale ya Confederation 2016. Bamazemo Bivuga ngo imyaka bamazemo 9. imyaka 9, wasibomowe, lakini wa boreshe. Izindi zihora ku isoko buri saison amamiliyari. Basi ubwo ngubwo ugira ngo ubwo se nka Sherawi yari arimo, umuzamu wabo Mehdi Sherawi. Ugiye kureba na kano kagabo kamazemo igihe, Brahim Blati Touré, Umunyaburikina Faso ukina hagati mu kibuga. K'uruhara. Ateye Ni kabi ubwoba. cyane. Ateye ubwoba, amazemo K'urugingo ruto rwose. K'urugingo ruto cyane, ariko gatanga amapasi ateye ubwoba. Cyane. N'aba bafati barimo. Bahafezi. Tuganire Nabo bamazemo igihe. Tuganire gatoya kuri Copa del Rey. So kuri Copa del Rey, nibyo, ni blame ikwiye kuba shared. Yagakwiye kuba Ni shared. ikimwaro gikwiye ntibireberwe ku kugabanywa, ntibibarirwe ku mutoza gusa Carlo Ancelotti. Harimo facteur nyinshi, ariko kubera impamvu z'umwanya, kuko turatinda cyane i Nyarugenge, ni nabyo bitureba. Saha ya Ibindi tubifite muri Magic Lineup saa 1 kugera saa 4 z'ijoro kuri Magic Magic FM. Lineup. Muze Magic kutwumva FM. muri Magic Lineup saa 1 kugera saa 4. Ewana, turabiganira iby'i Burayi bihagije, ariko ibyo umuntu yatahana, kubera iki ari blame ikwiye kuba shared, cyangwa ari ikimwaro Real Madrid kwa Barca iri kuyitsinda, bikwiye gusangirwa n'abantu gusangirwa bose. n'abantu bose. Icya mbere, Real Madrid ifite imwe muri ekipe zitari balancé ku isi, abantu bose babihurizaho. Akenshi batinze cyane mu kureba résultats wenda za Ancelotti, ariko batangira kwibagirwa ko hari ibyiza yakoze. Hari ukuntu abantu bavuga ngo umuntu ngo yarashaje, ngo yabaye umuswa, ngo byaramusize, ariko Pep niwe yigeze kubivuga mu ijambo rimwe, aravuga ngo dutsinda kubera abakinnyi. Bajyaga bamubwira ngo niwatwaye Champions League atarayitwara iyo muri Man City, ngo kubera yuko ngo amakipe yandi ukinamo ngo nta nako utoza ngo ntabwo afite Lionel Messi, akavuga ati: "Indeed, Messi ni umwe nyine. Hi, dufashwa n'abakinnyi." Nta wundi. None se uragira ngo nkubeshye? Mu yandi magambo, icya mbere ni qualité, ni abakinnyi. Ushobora kuvuga ati hari abakinnyi beza afite imbere, bien, nibyo, afite Vini, afite Mbappe n'abandi. Naravuga ko Mbappe yanasimbuye agira match itari mbi vraiment kuva Yagize ya match mbere nziza muri cyane. carrière yari yagerageje. Real yagerageje no gukina imaze gusimbuza. Cyane pe. Aho umusore Arda Güler yaziyemo, Modric akazamo, Diaz akazamo, ubona ko hari ukuntu bagerageje nyine gusa n'abakina umupira kimwe na FC Barcelone, na buriya buryo Barca biri mu mupira second half, ahubwo bavuga ko bari bayidomine. Ariko nyine cya kintu cyo kuba Barca imaze igihe iri hejuru moralement, cyane cyane nka ba Lamine, noneho abana bo muri La Masia baba bafite n'uburakari iyo bakina na Real, bashaka kuyitsinda, barayifatirana nyine barayitsinda. Igitego nyine ku ikosa rya Modric watanze passe, Diaz ntiyayibona, Jules Koundé ashyiramo icya gatatu, n'amapenaliti ya Barca atavugwaho umwari, nka penaliti Rudiger yakoreye rwose Ferran Torres yariyo. Cyari ni penaliti. Umusifuzi ntiyayitanga. Akaguru yakayoye kabisa. Ariko Ari tubisize aho ibyo, Real Madrid yishwe n'ibintu nka bitatu muri iki gihe. Ikintu cya mbere, squad yayo ntabwo ari nziza cyane. Niba tuvuga ko Real Madrid yisanga muri iki gihe ishobora gukinisha umukinnyi nka Mendy yatewe inshinge, ni uko nta bandi bakinnyi beza ifite ahari kuri gatatu yakishimiye kuba ifite. Abantu bajya bavuga ngo Camavinga, ariko nuko umuhengeka mu gihe yaza kumusimbura. Fran Garcia nibwo akigraduatinga, aracyakura, aracyarwana nyine no kuba umukinnyi mwiza. Waza kuri uru ruhande rundi rw'iburyo, Vasquez ntabwo ari wo mwanya we, ibyo turabizi. Wakwigiramo hagati Real Madrid, Ceballos mwese murabizi ko mu gihe gishize yari umukinnyi bagiye batizatiza, bigaragara ko atari ku rwego rwiza, uwo ntiwamwita Toni Kroos. Donc hari icyatakaye mu bwiza bwa ekipe ya Real Madrid, that's one. Ariko kuki gitakara ntibagire icyo bakora? Hari akavideo nshobora kuza kugapostinga amasaha y'imbere, ko niriwe naraye ngashaka, kagaragaza uburyo stade ya Santiago Bernabeu yavuguruwe, igakorwa ku buryo ishobora gukorerwa setup esheshatu zitandukanye. Kiriya kibuga tureba cy'ubwatsi kijya kimanurwa Kijya munsi y'ubutaka, bakazamura hakazamuka nk'ikibuga cya concert, ahabera concert, ahabera stage ya concert, concert. Cyane. Bashobora kugikoramo ibibuga bya handball n'ibiki. Ibibuga bitandatu bitandukanye. Ibyo rero babishoyemo hafi miliyari y'amayero. Y'amayero. Ayo mafaranga bayashoye bashaka gusana stade kugira ngo ijye ibabyarira amafaranga menshi. Ibyo rero byabinye imbaraga mu buryo bw'amafaranga ku isoko, bahitamo gukoresha uburyo bita operation zero cost, kubona abakinnyi baziye ubuntu itaguze, ikareba umukino ugiye gusoza ahantu, ikamubwira ati: "Wewe wikongera, uzaza udukinire." Nuko Trent ashobora kuzamo, nuko byagenze kuri Mbappe, nuko byagenze kuri ba Rudiger n'abandi n'abandi n'abandi. Noneho ikagendera kuri rya zina rya Madrid, mwe muze ku buntu, wenda tubahe ama salaire ameze ukuntu. Icyo rero ntabwo buri gihe cyaguhereza ibisubizo, kuko hari igihe ugira imvune ukisanga ukeneye kugura umukinnyi. Real Madrid ntiyari iri kubikora. Icyo rero ntabwo kireba Ancelotti, icyo ntabwo ari we wakiziza, kandi wanakiziza Perez. Ko na Perez niba areba akaba natwaye ibikombe, natwaye ama Champions League, natwaye amashampiyona, ariko se nzibukirwa kuki? Ko umuntu asiga legacy. Ibikombe n'abandi wenda bazabitwara, kimwe n'uko n'abambere bambanjije babitwaye, ariko niyo nzatandukana Mbasigire n'abandi izina stade. ryanjye rikibukwa. Reka mbasigire igikorwa remezo kitazigera gisaza, noneho bazahora banyibukiraho. Urumva nawe ni umushinga yatekerejeho neza. Wenda icyo abantu bavuga kuri Ancelotti, yagombaga kugerageza guhuza abakinnyi b'imbere, akagerageza gukora groupe nziza ifite umwuka mwiza, ifite imibanire myiza, ikorana en groupe, yiteguye kwisakirifiyaho serivisi ya ekipe, bakiruka uko bikwiye, bakagerageza gushyiramo imbaraga. Rimwe ubona Mbappe yagize match nziza, ubwo Vini ntayigire, Vini yayigira, Mbappe Vini kuri iyi ntayigire. Match ya Copa del Rey yari hasi cyane. So, ukareba rero haburamo ikintu cyo guhuza ubwo bwiza, kuko birashoboka nabyo. Hari amagambo nyine ajya akoreshwa, nahoze mbisetsamo Lorenzo, ya Kinyarwanda atari aya kinyamupira, ko umupira ni ikintu kiri scientifique. Ntabwo cyubakiye mu migani y'Ikinyarwanda. Byanaba byiza kutabushyiramo imigani myinshi ngo ibihanga bibiri ntibibana mu nkono. Oya, abakinnyi si ibihanga, abakinnyi ni abakinnyi, kuko Messi yabanye na Neymar na Suarez barakora. Ni question y'uburyo mentally babanye mu mutwe, mu mitekerereze, ni uburyo wabahuje, ni uburyo wabaresponsabilije: wowe urakora iki, wowe urakora iki, dusenyere umugozi umwe tugere ku kintu. Donc ikibazo kinini Real Madrid yagize ni two tubazo twa dressing room, who is the boss hagati y'abo bahungu b'imbere. Ibyo ni iby'umutoza. Ariko banabura nabo abandi bakinnyi beza qualité mu myanya y'inyuma twagiye tugaruka, hari ibibazo no hagati, hakiyongeraho kuba Barça ari nziza cyane. Tudatinda ku bibi bwa Real ngo twibagirwe Hans Flick wahinduye ibintu. Tuzagira umwanya we wenda ejo cyangwa ikindi gihe. Toza mwiza w'umuhanga, yatwaye treble muri Bayern, ashobora kuyikora muri Barça. Hari n'ubwiza bw'abakinnyi ba Barça bakuranye, Ba abenshi Pedri, ba Gavi, babanye mu ma academy ya beza. Barça, n'abatarakinnye muri génération zimwe ariko bize umupira mu buryo busa, ku buryo kubakoramo ekipe byoroheye umutoza. Hanyuma yaragiye amixinga ibintu bibiri: yafashe ya mikinire yabo y'Abadage irimo agressivité, ayivanga n'iyi mikinire ya Barcelona no guposesinga. Aravuga ati: "Yes, possess the ball, ariko munagira Ariko ikintu cya tugenda, agressivité, tugenda. nimurekipera, nimwataka izamu, dore mugire ikintu nyine cyo kutagira akantu ko kuba karantuma, ko gutinda mu bintu kumwe mwabikoraga mbere. Ante. Mube vuba, mugire ikintu cya courage, mukore ibintu neza." So, hari ubwiza bwa Barça nayo ibagoye, Ibindi ni muri nayo Magic Line. utashyira Reka ku tugaruke ruhande. mu kanya.